kuri Imana ikomeye. Turashima Imana ko ari Imana y'icyubahiro irimo gutuma tubohoka muri iminsi 40 yo kubohoka, muri iminsi 40 yo kwegera Imana. Uyu ni umunsi wa 9 rero. Ejo twari ku munsi wa 8 Imana ishimwe. Uyu mugoroba tugeze ku munsi wa 9, ndizera ko turi amahoro. Twabanye n'Imana, turimo turasenga, ibintu byose twarabicecekesheje, turimo gushaka mu maso h'Imana kugira ngo tubashe kubohoka. Dushimye Imana rero dutangira amateraniro y'umugoroba kugira ngo kuboko kw'Imana kubane natwe. Reka dutangire dushima Imana, dusenga. Imana yera, Imana ikomeye, Imana y'icyubahiro, Imana y'ubushobozi, Imana y'ubutwari, Imana y'ubudahangarwa, uko wahozeho kera n'uyu munsi ni kuri, uri Imana idahinduka, uri intwari mu ntambara, uko niko wagiye urwanirira Mwami abatubanjirije. Umunsi umwe Mose yasanye igicaniro ubwo wamurwaniriraga umukije Abameleki, aravuga ngo uri Jehova nisi. Natwe uyu mugoroba Mwami Imana umunsi wa 9 turakubwira ngo uri Jehova nisi, uri intwari mu ntambara, uko wakoze kera n'uyu munsi ni kuri, kuboko kwawe kuracyakora, imbaraga zawe ziracyakora, ubutwari bwawe buracyakora. Twongere tukubone rero Mwami. Uyu munsi tukweretse aya materaniro yacu, abaririmbyi ntaba ari bo, abacuranga ntibaba ari bo, umwigisha ntaba ari we, nanjye uyoboye aya materaniro ntaba ari njyewe, ahubwo kwera kwawe gushyirwe hejuru kandi izina ryawe rihabwe icyubahiro. Niyo mpamvu twahamagara Mwuka Wera kugira ngo abe umuyobozi mukuru, afashe abaririmbyi bagiye kudufasha mu guhimbaza Imana, abafashe bagiye kutuzamura batubwira kwera kw'Imana n'icyubahiro cy'Imana. Ni mu izina rya Yesu tubisabye twizeye, amen. Reka dusaba abaririmbyi bacu badufashe mu guhimbaza Imana. Nawe aho uri uturize umutima duhimbaza Imana mu izina rya Yesu, amen. Karibu. Mana yanjye nuceje ku mutima wanjye, urifu zibikari byawe. Mana yanjye nuceje ku mutima wanjye, urifu zibikari byawe. Ndetse biutera kugwisari, Jehova Adona nuceceke. Ndetse biutera kugwisari, Jehova Adona nuceceke. Kugira ngo bamenye yuko witwa Uwiteka, kwari wowe wenyine usumba byose, utegeki siyo n'ijuru. Kugira ngo bamenye yuko witwa Uwiteka, kwari wowe wenyine usumba byose, utegeki isi yose n'ijuru. Mwami Mana turasenga ngo nuceceke mu buzima bwacu. Mana masengesho turimo y'iminsi 40, reka imitima yacu ihure nawe,
reka mwamugira utuvana rekugira utugeza mwami imana nko wabigambiriye impamvu yose yadufata turayanze mu izina rya Yesu mwami turifuza ibikari byawe twaje mwami mana yanjye nucece kumutima wanjye urifu zibikari byawe mana yanjye nucece kumutima wanjye urifu zibikari ndetse biutera ku gwisari Jehova aduna nucece ke kugira ngo bamenye birakwiriye mana urakwiriye birakwiriye ko abantu batuye isi abantu wiremeye ibyo wareme byose bimenya neza yuko ari wowe utegeka isi n'ijuru uri mana kandi witwa imana mwami mana tugucire bugufi tugushima abaririmbyi barimo baririmba bavuga ngo birakwiriye ko abantu bose bamenya ko ari wowe utegeka isi n'ijuru ni wowe mana Umunsi wejo ku munsi wa munani twumvishije abakonikoni nabo bashaka kwigereranya nawe ariko twasanze batagera ku rugero rwawe witwa Imana witwa Uwera witwa Uhoraho nta uhwanye nawe nta usa nawe uri gitare cyacu uri ubuhungiro bwacu uko warwaniriye abisiraheli ubakura muri Egiputa niko waturwaniye natwe uraduhamagara turashima Imana rero kuri uyu munsi wa cyenda umunsi wese waradufashije cyane twabonye yuko abantu batuye Gosheni ari abaririmbyi bakunda kuririmba bakavuga ngo dufite gikurikirana nimuhumure abantu dutuye Gosheni dufite gikurikirana dufite udukurikiye dufite uturwaniriye kandi uturwaniriye yitwa intwari mu ntambara uwo yarwaniriye ntago ajya nishwa mu gice cya munani rero narafashijwe cyane nk'uko nawe wafashijwe bavuzemo ijambo ibyago ku cyago cya gatatu ngo nuko ngo Imana ibwira Aroni ngo nakubite ngo umukungu guhinduka inda ariko abakonikoni aho ntago babashije kwigereranya nakunze amagambo bavuze baravuze ngo aha neza tubonye ko ari urutoki rw'Imana babonaga urutoki rw'Imana ariko bari batarabona ukuboko kw'Imana ukuboko kw'Imana kurimo imbaraga bayehoshafati niwo kenshi na kenshi bakundaga kurwana bagera mu bakomere bakabanga ukuboko kw'Imana kurimo ubushobozi n'ububasha n'imbaraga bituma nta wagutanga imbere tugiye gusenga tubwire Imana ngo ukuboko kwawe kuze ku buzima bwacu hari bimeze nk'imisozi hari bimeze nk'imiraba hari bimeze nk'amataba hari bituruhije hari bitunanije hari ibyo tubona bitabasha kuvaho ariko reka duhamagara ukuboko kw'Imana duhamagara ukuboko kw'Imana kurimo imbaraga kurimo ubushobozi kurimo ubutwari kurimo ubudahamagarwa mana ya Abrahamu mana ya Isaka duhamagaye ukuboko kwawe kwiza duhamagaye ukuboko kwawe kurimo imbaraga
duhamagaye kuboko kwawe kurimo ubushobozi, duhamagaye kuboko kwawe kurimo ubutwari, ngo ubohore ubwoko bwawe. Ufite ikibazo wese, ufite umusozi umeze wanze kuva imbere ye, Farawo yazanye agatereka imbere ye akabona atawurenga. Mana turamusengeye, turasenze mwami ngo dusukeho imbaraga zo kwizera, nkuko watubwiye ngo nitwizere, ngo kandi nitwizera tuzabona ibitangaza. Turasenze umugoroba w'uyu munsi kugira ngo mwami Imana ibitangaza bikoreke, tubone kuboko kwawe mwami uturwanirire kugira ngo twamuke tugere iganani abantu batuye Gosheni. Ntago twakwibagirwa nyiringabo Imana ko hari abantu batari bazi Gosheni, abo nabo turabasengeye. Twabonye ko Gosheni ari mu gakiza, twabonye ko Gosheni ari muri wowe, twabonye ko Gosheni ariho turuhukira, twabonye ko mwami muri wowe harimo imbabazi. Ndetse ugera naho tubwira ngo imbabazi zawe tubabarire ngo mwami ngo nabatugiriye nabi, tubabarire mwami na Farawo nubwo arimo gukandamiza abantu, ariko nawe mwami Imana uratubwira ngo abadukosereza, abatwibye, abaducumuraho tubanze tubabarire. Ibyo bitwereka ko Gosheni dufite Imana y'imbabazi. Uri Imana y'imbabazi mwami. Umunsi w'ejo watweretse kuri Imana y'imbabazi. Umunsi w'ejo watweretse kuri Imana ibabarira. Umunsi w'ejo watweretse kuri Imana iturwanirira. Umunsi mwami wa munani watweretse gukomera kwawe. Mwami tukuragije mwami Imana gitari cy'amahanga umunsi wa cyenda. Umunsi wa cyenda twereke gukomera kwawe mwami. Gomeza uturwanirire kugira ngo Farawo agomeza turekure. Ibyacu yaboshye n'ibyacu yaziritse agomeza birekure kukuri Imana. Urakoze mwami Imana. Ni mu izina rya Yesu tubisenze twizeye mwami. Uri Imana yacu kandi uri Imana nziza. Icyubahiro kibi cyawe mwami. Tukweretse uyu munsi wa cyenda rero gitari cy'amahanga. Turakweretse kugira ngo ubwiza bwawe n'icyubahiro cyawe bugomeze bugendane natwe muri aya masengesho. Niyo mpamvu tugeze mu mwanya mwiza, umwanya mwiza udasanzwe, umwanya mwiza w'ijambo ry'Imana, kumva icyo Imana ivugana natwe ku munsi wa cyenda n'ishimwe rikomeye. Niyo mpamvu tugiye gusengera umushumba kugira ngo atugezeho icyo Imana amushyize ku mutima. Twese duturize imitima yacu, tubwire Imana ngo Mwuka Wera tuyobore kandi aduhe kumva icyo yatumye umukozi wayo. Mwami w'abami gitari cy'amahanga, Wera wa Isiraheli, Imana yera, Imana ikomeye, tugeze muri wa munsi wa mwanya mwiza mwami w'ijambo. Ijambo ryawe mwami Imana nitabaza. Reka ijambo ryawe ribitabaza mu mitima yacu. Reka ijambo ryawe ribitabaza muri uru rugendo. Reka ijambo ryawe mwami Imana Wera wa Isiraheli rize rihindure muri twebwe ibyanze guhinduka. Reka ijambo ryawe ribohore, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Turagushimiye mwami w'abami rero, turakwinginze kugira ngo ubane n'umukozi wawe kugira ngo tugezeho icyo wamushyize mu mutima, mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu. Amen. Ka twakire umushumba atugezeho ijambo ry'Imana. Kari umushumba. Amen. Imana ishimwe. Dukomeje kuba imbere y'ubwiza bw'Imana, dukomeje kuryoherwa n'amasengesho, dukomeze kwishimira kubohoka. Icyo nkundira Imana nuko iba muri byose, iragusezeranya ibyo igiye kugukorera yarangiza, nawe ubwawe ikakubwira ngo reka tugende duhandura ibintu byose mwana wanjye byatumye utabona ibyo naguteganirije. Rero ntucikwe n'icyo gikorwa. Umunsi w'ejo nicyo twari turiho, ko tutagomba kwirengagiza ko n'Imana natwe ishaka kugira icyo itubwira. Rero nkurikije ibyo nababwiye uko nahishuri w'ejo, ko wari umunsi wo kugira ngo mukuri twihane natwe ubwacu tubohore abantu. Nkurikije ko numvise nyoborwa mpagaze hano, akaba ari byo nagiyemo, reka ntangire kuri iri jambo kuri uyu munsi wa cyenda, rishimangire impamvu ukwiriye kubohora abantu. Reka ndikubwire, ni mu Bakorinto ba kabiri, reka mpere ku murongo wa munani, 2 Corinthiens 2 guhera ku munani, 8. Reka mpasome wumve impamvu ukwiriye kubohora abandi.
kubw'ibyo ndabingingira kugira ngo mumugaragarize urukundo rwanyu uwo wahanwe uwo wahemutse agahabwa igihano. Indi mpamvu yanteye kubandikira niyi ni ukugira ngo mbagerageze menye ko mwumvira muri byose, ariko uwo mugira icyo mubabarira nanjye mba nkimubabariye, kuko nanjye ubwanjye iyo hari uwo ngize icyo mbabarira nkimubabarira ku bwanyu imbere ya Kristo, nkimubabarira ku bwanyu imbere ya Kristo, kugira ngo Satani atagira icyo adutsindisha kuko tutayobewe imigambi ye. Reka wizere iryo jambo, hinganze nkomeze nsome igice cya cyenda. Iryo jambo ndaza kurigarukaho ntangiye gukomanta. Reka nsomere rimwe mu gice cya cyenda. Rero turacyari muri bya byago, icyago cya gatanu, icyago cya gatandatu n'icyago cya karindwi. Muri ibi byago bitatu munyemerere nsome guhera ku murongo wa cumi na gatatu. Nsome guhera ku murongo wa cumi na gatatu ku cyago cya karindwi hatera urubura. Ijambo rya De Corinthiens ndarigarukaho. Uwiteka abwira Mose ati, uzazinduke kare mu ruturuturu uhagarare imbere ya Farawo umubwire uti, Uwiteka Imana y'Abaheburayo iravuze iti, reka ubwoko bwanjye bugende bunkorere. Uhereye none nzohereza ibyago ntera byose ku mutima, cakarongo ku mutima wawe, ku mutima wa Farawo no ku bagaragu bawe no ku bantu bawe, kugira ngo umenye yuko ari nta uhwanye nanjye mu isi. None mba ndambuye ukuboko kwanjye nkaguterana mugiga n'abantu bawe ukarimburwa mu isi. Yewe Uwiteka nshatse nabikora, ariko ni ukuri iyi niyo mpamvu itumye nguhagarika. Kuba ugihagaze nibi ni ukugira ngo mbanze nkwereke imbaraga zanjye kandi ngo izina ryanjye ryamamare mu isi yose. Haleluya. Na n'ubu uracyishyira hejuru ndakubona, ukabuza ubwoko bwanjye ntureke bugenda. Dorejo bugingo ubu nzavuba urubura ruremereye cyane rutari rwaboneka muri Egiputa uhereye igihe hatwariwe ukageza ubu. Nuko none tuma ucyuza amatungo yawe n'ibyo ufite mu gasozi byose, umuntu wese n'itungo ryose ruzasanga mu gasozi kidatashye urubura ruzakigwaho gipfi. Uwubashye, umvira ijambo, uwubashye ijambo ry'Uwiteka wo mu bagaragu ba Farawo, ahungishiriza abagaragu be n'amatungo ye mu mazu no mu biraro akabihungisha. Utitaye ku ijambo ry'Uwiteka uwo ngo azarama, ariko utitaye ku ijambo ry'Uwiteka arekera abagaragu be n'amatungo ye mu gasozi, uwo nguwo azahitanwa. Mana Data, mu izina rya Yesu ngo uhaye icyubahiro, humeka na none Mana ku magambo ushyira ku mutima wanjye akanyura mu kanwa kanjye. Mwami ufite esprit de vie, urahumeka abantu bakabaho, urahumeka ibyapfuye bikazuka, urahumeka ukabiha ubuzima, ukabishepinga, ukabiha forme, ukabihagarika bikajya mu nzira bigakora. Mwami Imana, uhumekera kubawe bakabaho, bibe bityo mwami. Nyura mu ijambo ryawe, hirya yaryo uganirize mwene Data, uganirize unkurikiye. Mwami umubohore, umubohore uvane iminyururu ku maguru, ku maboko, ku munwa, ku matwi, ku maso, ibinure ku mutima. Mwami reka ijambo ryawe rikore uwo murimo, kugira ngo mwene Data abohoke burundu mu izina rya Yesu, amen. Ijambo maze gusoma rero mu Bakorinto bakabiri riruzuza cyane ibyo twavuze ejo, rirakwereka ukuntu ngo ntabwo dukwiriye guhurwaho Satani. Kubabarira, Pawulo ati, uwo mubabariye nanjye ndamubabarira, ati kandi nanjye niba mbabarira abantu mbikora imbere yanyu ku bwa Yesu Kristo. Kubw'urukundo ukunda Yesu, ni inyungu yawe mwene Data kubabarira abandi ukababohora. Nshuti y'umusaraba, ni inyungu yawe. Ndagira ngo nkubwire ntubyirengagize, ndagira ngo ririya jambo twavuze ejo nturirengeho. Uko ushaka ku Imana ikugirira, nawe girira abandi. Akebo tugereramo abandi niko tugererwamo. Ngo nitutababarira abandi, kuki twebwe dushaka ko Imana idutabara? Ubwo rero nashakaga kugira ngo nkomeze nshimangire, kuko muri ibi byanditswe uko tuza kubona ibi bintu. Farawo yinangiye, Farawo yasabye imbabazi, Farawo yavuze ati noneho ngiye kurekura. Hari uwo mutima w'ububi Satani atera abantu, ariko ubwo bubi ntibwagarukiye kuri Farawo, nawe urabuzi mu bantu.
Imana iragusaba kubabarira. Farawo urepresenta Satani we ntitumubabarira. Tubabarira abantu. Tubabarira abantu. Ntabwo tubabarira Satani. Satani arirukanwa, Satani aracyaho. Ariko abantu Satani yakoresheje ntabwo twemererwa kugira ngo twihorere. Mwene data. Kenshi cyane mbonye abantu basenga bakirengagiza kwisuzuma nabo ubwabo ngo batekereze ati kwase jyewe ibyo nshaka ku Imana inkorera mukuri jyewe mbikorera abandi jyewe ndabikora Imana ishimwe cyane rero biraza kongera bigaruke muri iki gice murabibonye aho farawo gukora nabi kwe gukomeza kukaza niki rero tubonye tubonye uwiteka yongera gukora difference yongera gukora itandukaniro hagati y'abamwubaha n'abatamwubaha Sinzi birashoboka ko uyu munsi turi muri aya masengesho iri jambo ari ubwa mbere rigiye kuba ku mutima wawe ushobora ko hajya guryumva ariko utaruzi ko bibaho koko ushobora ko hajya guryumva ariko udatekereza ku Imana ishobora kubikora ndakubwira ukuri Imana irabikora Imana igikora difference Imana igibigara no muri mara kera bivuze ngo icyo gihe ngo nzagaragaraza itandukano ry'abankorera n'abatankorera abanyubaha n'abatanyuba none se imana yagaragaza ite amaboko yayo kandi gomba kubikora kugeza igihe babandi batakiranutse kandi bari bafite ubushobozi bwo gukiranuka babandi batubashya imana kandi bari bafite uburyo bwo kubaha imana kugira ngo bamenye ko imana itanegurizwa izuru rero si ibintu byawe nta nubwo ari byo gusengera ugukunda oya ni ku imana iteye yesa ashimwe cyane uko ni ku Imana imeze iyo tugiye mu byahishuwe kabiri hari itororo rimwe Imana ibwira ngo hari icyo nkugaya ngo nkugaya yuko watumye abantu bifatanya na Yezebeli ngo hanyuma ngo kareka abantu bakajya baza bakigisha inyigisho zipfuye sinzi impamvu iki cyanditswe kije ngo bakigisha inyigisho zipfuye ngo biramba baza kubona warabaretse ngo ariko ngo uwo mugore ngo namuhaye igihe cyo kwihana ngo namuhaye igihe cyo kwihana Uzi ko Imana izi umuntu yahaye igihe cyo kwihana nibyo ibituriho dusoma bigenda bigaruka Imana izi ukuntu yahaye umuntu igihe cyo kwihana mwene data ntuburimo genzura ku kintu kimwe bibiri se ushobora kubona udashaka tekereza none Imana nawe yabiguha igihe cyo yabayihangana yabikwihanganira kuko Imana itinda kurakara irihangana rero ntiturebe farawo gusa bihinduka inkuru za farawo bihinduka inkuru z'abanyegiputa usange byabaye inkuru oya bifite icyo bivuga Imana irihangana Imana irihangana reka dusome reka dukomeze nako bigejeje ku gice cya ku murongo wa gatanu ngo dore ngo ejo nibwo nzakora ibyo bintu ejo ngo ibyo bintu nzabikora ni ibiki noneho ngo nzagutera ngo ngere ku mutima wawe nifuzaga ko mubona hano uwiteka yahagurukiye noneho ibintu byajyaga bibahanze ntega amatwi wumve neza uzi ko Imana ishobora gutuma ibintu uhora ubireba abivye abatukana batukanye warwaje ibyagugira bigahora biri hirya yawe kandi byo byago bikaba bifatanye n'ubuzima bwawe butubaha Imana ubyago bikaba bifatanye n'ubuzima bwawe butubaha Imana ugahora ubireba ariko natangaye nsoma aho Imana yasatiriye umutima wa farawo haleluya kuko biroroshye kwikiza ikintu kiri hanze biroroshye gusuzugura ikintu kuko kitakugezeho neza cyane ariko nshuti y'umusaraba nshuti y'Imana ntega amatwi nkubwire Iyi Imana igeze ku mutima w'umuntu ndavuze ngo Imana apana Satani Imana ikavuga ngo umutima wawe nzawugeramo fara wowe nziyaranja ngere mu mutima wumva uburyo mbabaye nkumvisha uburyo mu mutima wawe ngere mu mutima wawe noneho nkufungure nkwinjiremo nkumvisha uburyo mbabaye mwene data ibaze ko Imana yahageze kumvisha farawo umutima mu mutima wakabyumva Burya biroroshye cyane gukira ikintu kuko kiri hanze ariko Imana ijya yiyaranja nawe ubwa wishaka kugukiza ituma wumva ububabare bw'abandi ituma uhinduka umwinginzi w'abandi ituma wikorera imitwaro y'abandi iguha kumva ifite uburyo iguha kumva uburyo abandi bababaye
uburyo abakene bababara uburyo barira barira uburyo ibyaha ari bibi ishobora gutuma wowe nawe ubyumva reka mvugane nabinginze burya umwinginzi ni umuntu ugomba kwikorera umutwaro w'abandi kuko awuzi nawe ubundi biraruhije gusengera umuntu utazi umutwaro we ukungana biraruhije gusengera abantu ngo nibakire inzara utari waribwa n'inzara biraruhije gusengera abantu ngo ubushomeri utari washoma ngo wumve uko bisa biraruhije ibyaho ushobora kudakora byose ariko ushobora kugira ikintu kimwe uvuga uti man iyi kamera abantu bayimenya batayimenya jyewe iki kintu kirandambiye nkiza unyigishe kwihangana nyigisha gutegereza Imana igafatira kuri icyo kugira ngo wumve abandi bijye mu mutima wa wumve abandi Yes ashimwe turi muri aya masengesho rero mwene data ndakwinginga mu buzima bwawe gira igihe utekereza abandi ihangane nawe ugere igihe utekereza abandi gere igihe nawe utekereza utari kose abandi utekereze uko abana bawe babaho utekereze uko umugore wawe utekereze ibyo ukora impact bigira ku bandi utekereze ibyo ukorera abantu mukorana impact bigira kuri bo nico kibivuga imana ishobora kwambukira ikaza mu mutima wawe kuko buri iminwa yacu ivuga vuba turigereranya turihimbaza tugayabisha ibintu tubavuga nabi turabanegura ariko reka nkubwire hariya nicyo bivuga imana ijya mu mutima ikakumvisha uburemere bw'ibyo abandi bumva ikakumvisha uburemere ukaba waririra umuntu atanazi kumuririra parce que usanta wumva akababaro k'uburwayi bwe wumva akababaro k'ubukene bwe wumva umubabaro w'agahinda kuko byumva bakundwa nshuti z'umusaraba iyi ntuza rero iyi cercle ikomeza kuza bikagenda bikagaruka kuri farao bikajya kuri mose bikajya kuwiteka bikomeza kugaruka birimo iyo ngingo ikomeza kugaruka umuntu winangira umutima noneho bikageraho imana imwumvisha mu mutima tereka mbanze ngere no mu mutima wawe wumve ni nayo mpamvu uzasanga guhera hariya imana yatangiye gusatira umutima uraza kubona ibya farao umutima wawe utari wagerwaho umutima wawe utari wumva agahinda yesu agiri yabona ucumura Iyo utari wumva ukuntu Imana ibabazwa n'ibyo ukora aho ujyana amafaranga yawe inzoga kugura ibintu bitagire pfo na ruguru gupfusha ubusa ibintu kudatekereza abandi kutitaho umugore wawe cyangwa umugabo wawe cyangwa abana bawe iyo Imana ibona utari wumva ishaka uburyo ibikumvisha Yesu Kristo ahabwa icyubahiro cyinshi ndamukunda agomba kukumvisha uko abandi bababara agomba kukumvisha uko nabandi agomba kukumvisha ibyo ukora uko bigirira abandi kuko ubundi biroroshye gucaho aho rero bene data uyu munsi wa cyenda ntiwirengagize gusengera icyo kintu uyu munsi wa cyenda urutoki rujye kuri twebwe urutoki rwerekeretwe kandi twahereye ejo Yesu ashimwe cyane farao rero bamugeze mu mutima ariko ni hahandi ntabwo yihanye ikindi kintu batweretse niki ubwo kandi aracyasaba ati ni munsabire ubwo akomeje kuvuga ngo ni munsabire bene data tekereza ava kuri farao tekereza nawe ukicara ntushake kureba wowe ibyo ukora utari ko mwansabiye ariko imana ko yandangaranye ariko imana ko yanyibagiwe ndakwinginga nawe utekereza uti imana mbanira ntabandi mpabandi agaciro kayi abandi ubwo nabawe wowe uzi mu bantu ubwo farao arahemuka yananiwe kurekura abantu yananiwe kurekura abandi yananiwe guha amahoro abayisraeli ngo bajye gukorera uwiteka ariko ni munsabire hari icyo bikubwira ibyo bintu hari aho wari wabibona munsengere munsabire mujye mugira mutya gusabira umuntu ntashaka guhinduka ntashaka kubuja ku bintu yica atari ko urabizi nsabira nubwo ntabarekura ngo bajye gukora nsabira Yesu ashimwe cyane hari ikintu cyiza ejo cyavuzwe mwumva umutima wa farao nubwo ntagikomujeho ngo yarabarekuye ngo urababwe ngo mugende ariko ntimuge kure mwumva umutima wa farao we niyo wavumbuye ibintu ntabashaka kujya kure arakwisigira kugira ngo azongere ajye yinjira yongera aza gutere ngo ntuge kure mwene data
ujye umenya imigambi ya Satani. Ntabashaka kujya kure, akubohora gake, akagusigira ibyumba. Ati munsabiri. Kandi icyo Uwiteka asaba ntagikora, ariko wariho aravuga ati kandi nimunsabiri. Dore rero ikindi cyakurikiye. Ubwo kandi ni ko Uwiteka akomeje kurinda abantu be. Ngo noneho ngo turatsinzwe. Ngo noneho pe ngo ndatsinzwe. Agera aha navuga ati noneho atari kuzi ko nsinzwe, reka nkubwire. Nawe ku giti cyawe. Farawo urebe ukuntu yanangiraga umutima yabagabeshya. Nawe ku giti cyawe. Sinzi niba usubira inyuma ngo urebe ibintu ejo twabivuzeho. Ubwire Imana ngo Mana ngo noneho. Ariko Imana izi kutari wameneka, utari wababrize, utari wasaduka. Uwiteka kunda abantu bafite imitima ya menetse ya sanda. Uwiteka bizi ati ntabwo nkurekura. Bene data niyo mpamvu nimwingingira abantu cyangwa wiyingingira uvuga uti Imana mvugutira inkamba zimvemo, mvugutira bimvemo. Kuko Farawo we ahora ashaka kugusigira utundi tuntu ukazajya kubona ukabona za ngeso zirashibutse. Mvugutira inkamba zimvemo. Farawo yagombaga kumeneka burundu ariko yabagabeshye. Natwe bitubaho. Bitubaho kutameneka burundu. Ukazasanga hari udusigisigi twasigaye aho ngaho. Ati noneho ndatsinzwe. Dore ikindi yavuze rero. Kuri 33 ugeze kuri 35 harangiza ngo yarushagaho gukora icyaha akinangira umutima. Ngo yarushagaho gukora icyaha akinangira umutima. Bene data birababaje gukomeza kuba mubi, gukomeza kuba mubi. Hari irindi jambo nifuza ko twongera kurebaho. Yavuze ngo aha ngo Mose aramubwira ati ndi kuri 29 nimara kuva mu rurembo ndaramburira Uwiteka amaboko guhinda gushire kandi ntihari bwongere kugwa urubura kugira ngo umenye yuko Uwiteka ari we nyirisi. Ariko we n'abagaragu bawe nzi yuko muri bube mutarubaha Uwiteka. Yesu ashimwe cyane. Reka dusimbuke kuri 34 maze Farawo abonye imvura n'urubura n'inkuba zihinda bishize arushaho gukora icyaha yinangira umutima we n'abagaragu be. Umutima wa Farawo uranangira ntiyareka Abisirayeli bagenda uko Uwiteka yavugiye mu kanwa. Ndangirije kugusobanurira ijambo. Uzi Imana ikunda icyubahiro cyayo. Imana ishobora gutinda kukunamura muri ako kaga. Imana atari ukwikwanga nshuti. Imana ishobora gutinda kuguhembura. Imana ishobora gutinda kuzana igisubizo atari ukwikwanga, ahubwo igishaka kumeneka kurushaho kandi ishaka ko aho izakunamurira icyubahiro uzakihayo, uzayishima ukamenya imbaraga zayo. Kuko hari ahantu runaka ku gihe runaka iyikunamura muri ubwo bukene, iyikunamura muri icyo kibazo, iyikunamura utari wagerageza ngo unanirwe umutima uruhe wazihimbaza. Ntabwo wazaha Imana icyubahiro, ntabwo wazavuga gukomera kwayo. Ibi bintu byose byabaga kugira ngo Imana yerekane gukomera kwayo. Mwene tata nzi kunyumva. Imana ishaka kuzageza aho uvuga ngo ibyo nagerageje byose byaranze, niki nari nagikoze, nibi nari nabikoze, umutima wanjye Imana iyi nkorera ntari nageza aha ngaha, nari gutangira nkavuga ngo ngo nabandi bibabaho di ngo bijya bigira biryo. Uziko ruko abana b'abantu tumeze cyane, umutima ukihimbaza. Mose yabivuze ati ngaho nyirariraho, tukirarira ukajya kubona ukabona abantu ntibatanga ubuhamya. Bene data hari ibintu bimbabaza kunyoko muntu ku bantu ko twabaye. Uzi ko ntabwo tunoga ngo dushime Imana tuvuge ibyo yakoze. Kumsi imbaraga zari zacu, ariko buryo buhamya, guhamya Imana, guhamya akaboko kayo, kuvuga ibyo yakoze birayinezeza. Birayinezeza kuko ubuzi aho wavuye, ubuzi neza ngo nari nashobewe, byari byananiye, nari nagerageje iki n'iki. Imana muri ibi bintu yari igendere ko Farawo amenya ngo Uwiteka niwe Imana. Mama Azura dusengera yavuze ngo hejuru y'Imana hari izindi mbaraga, hejuru ya Farawo nako hari izindi mbaraga. Imana ishaka kumenya ko hari imbaraga hejuru ya mama wawe, hejuru ya papa wawe, hejuru y'urusengero rwawe, hejuru yabo wabonye ukabubaha, hari izindi mbaraga. Imana ishaka kucisha maki ukamenya neza ko akazi kawe ishatse yagafunga. Hari ahantu ijambo ry'Imana ritubwiye ngo Farawo
ngo uziko nihanganya nka kwihorera ngo iyo nshaka nari kukurimbura rimwe bene data nimutekereza iyo mana uziko ishatse yakunamura rimwe uziko ishatse yagukiza kakanya uziko ishatse yaguhakaza kakanya uziko ishatse yaguha yagukiza yagukorera ariko kukitinze irashaka kumeneka irashaka kumeneka irashaka kupfukama ukavuga ngo uwiteka ni we mana irashaka kumenya ngo hejuru y'ibintu byose nahaye agaciro imana ni ikomeye ndatangara kuri iyi saha y'uyu munsi iyo abantu tutari twaha imana icyubahiro covid iratwigishije bene data sinzi umuntu utari wamenya ko imana ikomeye imana irakomeye ibintu byose riratinda ikatugerageza kugira ngo itwereke ngo ndakomeye sigaho utwo tuyira twawe twapanya bintu wihimbira ugakubita ha irashaka kuvuga ngo ngaho ubusubonye biguhaye iki ubuse biguhaye amahoro nyayo koko icyo ukeneye ni amahoro kuruta ibyo wiruka inyuma urabona uyabonye imana rero ishaka ko muri byose tuyihe icyubahiro kandi irashaka ko wowe nanjye mwene data y'amasengesho ntazarangire hari ibintu gikuza hari ibintu washyize imbere y'imana Imana iri hejuru ya byose. Imana iri hejuru y'icyo wubashye cyose. Ijambo ry'Imana ratubwiye ngo kandi kugeza icyo gihe. Farawo n'abanyegiputa ngo bari batariga kubaha Imana. Muzi ko mu nzu y'Imana tuvuga Imana twarakijijwe ariko ndagira ngo nkubwire iyi nkuru ntabwo twese twubaha Imana. Nabavuga ko bubaha Imana baracyakeneye kubaha Imana kurushaho. Imana niyo kubahwa uhereye mu mutima wawe. Mu byo wiherereyemo aho bakureba naho bata imana niyo kubahwa imana ishaka rero ko utirirwa wicira inzira utirirwa ushakisha ibi uhimba ibi utekereza uti ibi bintu kanaka bimenyewe ibi ngibi bimenyeka kuki utinya abantu ibintu byose wumva bimenyekanye byaba ikibazo jyubikira burya imana ntabwo ishaka kuyibeshya yirareba bene data iyi minsi ibiri itujyanyaho twihana tujye gusenga imana tujye gusenga imana kuki imana itinze kugusubiza mbese aho ntabwo yabishaka ko hari ibyo ukebuka ntabwo yabigutindiye kuko ishaka ko umeneka ukayiha icyubahiro kuri icyo kintu ese ntabwo yabitinze kuko ishaka kuvuga ngo mana mukuri ntakubeshye unkijije ungiriye neza unyunamuye aha hantu ni wowe n'ubundi nsaba uzambabarire mbishikamemo uzambabarire mbihagararemo uzambabarire nguheje icyubahiro uzambabarire ngushyire hejuru mwami imana yacu ndagushimiye kubwuvuganye nawe mana kuva ejo uriho uradusaba kwikebuka twebwe ubwacu mbega uburyarya bwa farawo mbega umutima utameneka mbega kubeshya mbega kudahinduka mbega mana nawe ngo urakora ibitangaza byinshi kugira ngo urebe ko amenya neza kukomeye mana yacu ahari natwe watinze guseruka kuko ushaka ko dusandara kuko ushaka ko duca bugufi tukamenya neza ko ikitugize si abantu ikitugize si akazi ikitugize mwami saho dusengera ikitugize ntabwo ari itunga dufite mwami byose ushatse wabikuraho tugizwe nawe uyu munsi ndasenga ngo ugire uganirize umubwire ngo uri imana uba hejuru y'ibintu byose agucire bugufi agenda gucira bugufi aguha icyubahiro urakoze kumubwira byinshi urakoze kumuhishura byinshi kandi mwami uyu munsi icyubahiro nikuzo bikomeze bibi byawe mu izina rya Yesu amen amen imana ibaho umugisha ni iminsi yo kwihana ni iminsi yo kwiyeza mu izina rya Yesu reka mamazura atufungira iteraniro ry'uyu munsi Amen. Imana imuhe umugisha umushumba wacu atubwiye amagambo meza amagambo yo kuba imbere y'Imana amagambo yo kwihana amagambo yo guca bugufi aharaho natwe hari abo twari twarakingiraniye mu mitima aharaho natwe hari aho tutagendaga neza ariko Imana ishaka kutubohora Imana imuhe umugisha rero kubw'inyigisho nziza ku munsi wa cyenda ndazi neza ku munsi wa cumi w'ejo azaba ari umunsi nawe mwiza Imana izabana natwe reka dusenge rero dusoza aya materano y'uyu munsi
kuboko kw'Imana kubane natwe. Mana nziza, Mana ikomeye, Mana y'icyubahiro. Turagushimye ko wabanye natwe, wabanye n'abaririmbyi, wabanye n'umushumba, wabanye natwe twayoboye gahunda. Mwami, turagushimiye yuko uyu munsi kuboko kwawe kwiza kwagendanye natwe. Kuboko kwawe kwakundi kuri mu bushobozi n'ubutware n'ububasha n'ubudahangarwa, Mwami Imana, kwirwanye natwe. Duhe kukumenya rero, duhe kugusobanukirwa, ubwiza bwawe n'icyubahiro, Mwami, bigomeze bibane natwe none n'iteka ryose. Amen. Mwakoze rero, Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Amen. Mana yanjye nuceje ku mutima wawe.